Barashyizemo intebe nziza, barayubatse neza, akaba ari inyamahanga, akaba ari inyarwanda, akaba ari n'inyamahanga. Iriya ntebe bayicayemo. Nakwiriyeho neza rwose. Nkaba nshimira leta y'u Rwanda, barakoze cyane. Ni kuri 15 ku gipfunsi. Yego. Ambulance zigana cyangwa zinarenze, zose zatwaye abantu. Nta ambulance itwara ibinyomoro, nta na ambulance itwara amatunda, itwara abantu kandi itwara umurwayi. Twebwe ikintu kitubabaje si uko twanganyije, tubabajwe n'abavandimwe baje kureba umupira, bakaza baguze amatike nk'abandi bose, ariko twebwe tukaba dutasha kuba bakaba baraye mu bitaro. Ntitwashidikanya ko hari n'abashobora gupfa. Waravuze ati itike ndayifite. Kwinjira ni ukuvuga ngo sinzi ibyo byasabaga, nasanze abinjiye binjiye kandi stade ntabwo yari yuzuye, basigaye ngo Wari uri kureba uruhande, wari gufana iyihe kipe? Nari ndi gufana yuko bafunguye stade, nta kipe. Wari uri kureba uruhande mu kiganza wageze? Yewe, ugende mfana APR. Ijya gutira Pelepele tuwa ngo wanishe wa muhungu wawe, ntabwo yigeze ahamagara mukandanga ngo mbese ngo nuza ngo ari inaha yakinishije abifite. Urumva bishatse kuvuga ngo Ariko mwese mwanganije ubusa ku busa. Ariko twebwe twanganyije, ariko umva ikinyuranyo kirimo. Niyo mpamvu umuntu akubwira ngo nta gipimo. Yewe ni umufana wa APR, ariko Rayon uko bisa kose yakinye rwose, ntabwo utagiye, yagerageje bitewe n'ukuntu umupira wari umeze. Yarushije APR, yarushije. Ntabwo twibera tugakora siporo itakinnye, ahubwo njye nibaza ukuntu itatsinze kandi yazanye abakinnyi bakuye mu mpande zose zitandukanye. Kuba yakiriye yakinnye, ariko umukino yakinnye ntabwo ariwo nari niteze nkurikije abakinnyi yari ifite. Tuvuge bikoreye ubusa mu murongo. Hari ukuntu muri kugenda mu muhanda mukabona mwese ku mpande zombi muri kugenda mutishimye. Ni iki cyabiteye kuba mwese muri kugenda nta Ikintu morale? cyabiteye ku mpande zimwe zitandukanye, wenda nubwo iyo ikintu kimwe cyabiteye kiri gutuma tutatunababaye, hari abavandimwe bacu bagiye mu bitaro bitewe n'imyinjirize mibi yabaye. Urumva hariya niba mwabibonye, hari ambulance zigera nko ku 8 cyangwa zinarenga, zose zatwaye abantu. Nta ambulance itwara ibinyomoro, nta na ambulance itwara amatunda, itwara abantu kandi itwara umurwayi. Twebwe ikintu kitubabaje si uko twanganyije, tubabajwe n'abavandimwe baje kureba umupira, bakaza baguze amatike nk'abandi bose, ariko twebwe tukaba dutasha ariko bo bakaba baraye mu bitaro. Ntitwashidikanya ko hari n'abashobora gupfa. Asante sana. Wari uri kwijujuta nawe ngo byagenze bite? Amasaha ni nk'uko ndagenda Ntabwo hano. twebwe twabashije kwinjira, ntabwo mbizi, ntabwo nari nyoboye kwinjira. Waravuze ati itike ndayifite. Kwinjira ni ukuvuga ngo sinzi ibyo byasabaga, nasanze abinjiye binjiye kandi stade ntabwo yari yuzuye, basigaye ngo Wari uri kureba uruhande, wari gufana iyihe kipe? Nari ndi gufana yuko bafunguye stade, nta kipe. Nta kipe wari ufite? Njye mbabwira ngo batimbwa ntabura mu bwoya. Hari benshi bafite ibibazo. Hari benshi cyane. Umeze neza ko nta mwari ufite, bimeze Rero dufite morale, dufite morale. Bitagaragara ku maso rero. Abana dufite morale. APR yaducitse. Irabacitse. Yaducitse. Ujya kuvuga ko bacitse? Twarishyuye umukino nubwo bavuga ko batari biteguye gukina, batabonye umwanya wo kwitoza. Natwe ntawo twabonye, ariko twabarusha umukino. Hanyuma ari kubashinja ikintu cyo gutira, turabivuga iki? Ntabwo twatiriye, turi muri mercato, turimo turagura abakinnyi. Abakinnyi turi kurecruita bagomba kugira ko iyi ari nka entraînement, kuko ni match amicale. Muvuze ko ibacitse kandi mwangarije ubusa ku busa. Muvuga ko hari uruhe ruhare, hari uruhare rwabaga? Nta ruhare babigamo cyane, ariko umukino twakinnye, Rayon Sports twakinnye, ikibazo cyabayeho hano rero kuri stade, imyinjirize hasi cyane. Murakoze cyane. Papa, umeze neza? Yego. Umeze neza? Yemeze neza. Njye nkaba ndi n'umurenge ubundi nshobora kuba nyuma y'imyaka 4 ariko ngo kuri stade. Naho umukino wabaye mwiza ku ruhande, umukino wabaye mwiza ku ruhande rwa Rayon Sports, kuko ntekereje ukuntu yari ihagaze mu minsi ishize, nkaba mbonye na turiya twana ukuntu ducacagura umupira mu minota mikeya, mbonye ko Rayon Sports byihuse. Ejo hazaza nyuma ya myaka 4 izaba imeze neza baduhaye. Ni ukuvuga ngo rero muri bariya bakinnyi hari benshi batarasinya, ahubwo icyo nasaba retired ni uko yasinyisha kiriya kizamu nagikunze sana. Hari akana kari kambaye 14 kameze nk'agasinye wa kera, yongera amuribukije. Ndabivuga gute se? Ni ukuvuga ngo tumenyera ko hajya dupapuza n'usigaye atumereye nabi, narebe neza ari abantu ejo saa 5 bazumva atari batangaza ngo yasinye, ngo bakazungu baravuze ngo bapi, nkajya kuri Fine FM ugasanga bapi. Ahubwo icyo nifuza ni uko Rayon Sport yacu twayubakira kuri bariya bana tubonye none aha ngaha. Dukeneye abakinnyi bari muri Rayon Sport kuzuza. Naho kuri APR nk'ikipe ishaka amatsinda iracyafite longue phase. Wari kuri ruhande mu kiganza wageze. Yewe mugende mfana APR. Umukino w'umunsi wabonye gute? Umukino w'umunsi? Umukino w'uyu munsi wari uryoshye, wari fresh. Icyambabaje nyine ni uko tutatsinze cyangwa ngo dutsindwe, tukaba twanganyije, ariko inshallah tuzatsinda ubutaha. Yego, uvuze ko hari ibyakubabaje, hari n'ibyagushimishije. N'iki cyagushimishije kuri uyu munsi kugera kuri Amahoro Stadium? Icyanshimishije ni uko nasanze stade ari nshyashya, barashyizemo intebe nziza, barayubatse neza, akaba ari inyamahanga, akaba ari inyarwanda, akaba ari n'inyamahanga, nakwiriyeho neza rwose. Nkaba nshimira leta y'u Rwanda, barakoze cyane. Ni kuri 15 ku gipfunsi, babwira ngo tuzatore Paul Kagame kugira ngo akomeze tuyobore neza, twubakire u Rwanda ruse neza. Uyu mugabo ari ikibazo ari. Murakoze cyane. Nubwo wenda yewe nitwa Itangishaka Jean Paul Dapa, nitwa Kamiliyoni, nkaba ndi umufana wa APR wa boss wanjye, nkaba ndi bouncer w'uyu boss wanjye. Uri bouncer wa FIFA? Yes, kubw'ibyo, kubw'ibyo rero ibintu byatubayeho. Nta kibazo, nta kibazo rwose, twebwe nta kibazo. Njyewe fana nababwiye, nabasobanuriye kugeza ubu byashimishije. Stade yacu Twegere yubatse hirya neza. gatoya mutatwiba. Yubatse neza, twashimye, nubwo wenda bitabaye ko twabyifuzaga, ariko ubutaha bizaba. Yego, ikibi ko twari gutsindwa cyangwa tugatsinda byari kuba ari byiza kurusha. Murakoze cyane. Nanjye ndahari, ndahari. Twakira jenda hano umeze neza. Yego, nawe wari waje kurikira match, wabibonye gute kuba wafana iyo kipe kwanza umukanine APR umukino wagenze? Twakira n'uyu mukobwa uri inyuma yawe. Igira imbere. Nk'ukuntu njyewe nabonye rero, yari ifite imyitozo myiza cyane, urumva njyewe ndayikunda cyane. Njyewe nkunda njyewe nkunda Rayon cyane, njyewe nkunda Rayon, njyewe nkunda Rayon, njyewe pe nkeneye gufana APR. Twebwe ba mbere umugore yima, umugore aratwite. Umugore abizi, umugore aratwite, niyo yasenyera kwiza. Aramukoye, aramukoye, umugore wanjye aranyikiye. Umugore wawe ufana iyo kipe? Fana APR, umweru n'ubururu. Arancitse, nta kundi, ariko Imbaraga z'abakinnyi mu kibuga byagenze bihinduka. Ikigaragara amakipe yose bayigikongera, nta bakinnyi bahari, nta bakinnyi bahari, ntibijajare. Ariko amubonye bitamuherekeza. Twagiye twatuye. Reka tujye no ku bantu bakuru. Kuko twabibonye. Wilson. Ariko uno munsi Utishimye ariko? Ntabwo nishimye kuko tunganya. Yakwishima gute? Niyo mpamvu. Kubera icyo uvuze ngo iragucitse? Yacitse kuko ntabwo byoroshye, ni ibintu bidasanzwe. Ubona byapfiriye he? Byagenze gute? Abakinnyi batangiye nta mbaraga bafite, nta mwuka bafite, barahusha cyane. Arabura ibiryo se? Arabura iki? Barirara, ariko ntabwo kiriho, twizeye ko bizabazabira. Nigaburira abakinnyi, nigaburira abakinnyi. Abafana bemere Rwaka, aha ni bakarusha umuntu itari tubatseri noneho bahuriye Rwaka turahesha turahesha amahoro. Reka dushimire abantu badukurikiye kuri sawa ndetse n'ibindi byacu bigiye bitandukanye. Reka tuzasubire itaha, ibindi byose turi kumwe gatanu kandi. Ciao ciao. Kuko mubibona.